Ukwezi kumwe gusa niko kwari gushize singira numwe Sipiriye ndetse na muka Mutesi Christine baje gutura muri uyu murenge wa Kigali mu kagari ka Nyabugogo mu mudugudu wa Kadobogo. Mu ijoro ryakeye ngo hangana saa 8 z'ijoro nibwo abaturanyi babo bumvise ngo uyu mudamu atabaza, bityo batabara bagasanga ngo umugabo wamaze kumukubita ifuni mu mutwe. Uyu mudamu yamaze kuhasiga ubuzima nk'uko aba baturage babitangarije itangazamakuru rya BTN TV. Twebwe twari tubyanze tugiye kumva twumva karuru, tumaze kumva induru turabyuka tujya nyina aho yavugiye dusanga bari kurwana. Dukomanze umugabo yanga gukingura, yakinguye amaze kumwica yamuteye isuka yayimukubise mu mutwe hano muri Nyiramivumbi. Noneho kuko nyimbana n'undi muhungu arankomanga aravuga ati kanguka wumve izo nduru. Kumva ni induru z'imbwa ziri kure ariko zivanzemo n'abantu. Turabyuka njye n'uwo muhungu, nabyutse nambaye bogesa yonyine ndaza. Umuntu dusanga arimo yicura undi mu nzu, turakomanga yanga kudufungura, gusabasha kutuvugisha ati tombwa ati wakinguye, ati ati reka nza nkingure. Mu gufungura mu kucana itara kwiwe yarimo aramunigaje imije n'itara, acanye itara akora mu nguni. Ubwo nyine namubonye nareberaga mu iki kirahure akuramo ifuni imureba, mpita negama kw'iyi nguni. Ubwo abandi bari baturutse harimo abo baturanyi biwe, yahise amanika ifuni nyine agiye kubakubita. Uwa mbere aramuswata swata n'uwa kabiri muturuka inyuma amufatana na ya funi, yamwicishije ifuni kuko yamukubise ifuni muri Nyiramivumbi. Ku munota wa nyuma aho twari tumaze kuzira abonye ko kumunega atari bupfe vuba. Nabanyakwigendera njye namubonye namwambitse yamukubise ikintu hano hareguka, ni isuka niyo twabonye. Ku cyifuzo cy'aba baturage babigarukaho bagira bati mvuze iyi mfuni, umuntu aravuga ati nimwice ndagenda bamfunge ndarya impungure z'ubuntu, warabari kubora ndakaraba amazi y'ubuntu n'isabune y'ubuntu. Ikintu numva cyajya gikorwa ni uko umuntu wishe undi nawe bajya bamushyira muri sitade bakamurasa, bakabona nk'urugero nta muntu uzongera kwicunda. Rwose leta igitanga ikintu bita igihano kibera indorerezi abatuye iki gihugu cyangwa se abanyarwanda muri rusange, kuko ibi bintu biteye inkeke, abantu bari kwicana amanywa n'ijoro. Njye mba numva ku ruhande rwanjye umuntu wishe umuntu nawe bakagombye guhita bamwicira mu ruhame rw'abantu. Mba numva mbese ubundi nta n'umuntu wazajya babibonye nabo bareberaho, abantu baba bafite umutima nk'uwo bakareberaho. Umugabo yagombye guhanisha igihano cyo kwicwa nawe nk'umuntu uba ukoze icyaha nk'iki ngiki. Uyu ni umuyobozi w'isibo y'indatwa Madame Mukadereva Valentina, nawe agaruka ku buryo ki yaje gutabazwa akaza gutabara agasanga nawe byarangiye. Abishimangira mu magambo ye muri ubu buryo. Umugabo umusanga yicaye ahangaha mu mbuga umugore yarangiye yapfuye. Oya umugabo we, mbese umugabo nahasanze abantu benshi bavuga ko yasohotse mu nzu afite isuka n'abashaka kubatema. Isuka nasanze irahanditse iruhande rwe. Ubwo rero nanjye nahise nkora ubuvugizi, nimara kumva ko umugore yapfuye nahise mpamagara umudugudu ahita aza n'abandi bayobozi bandi. Ubwo nuko twahageze bahageze basanga umugore yapfuye. Icyatangaje aba baturage ni uburyo ki ngubwo bataga muri yombi uyu mugabo washakaga gucika ndetse no kubakubita ifuni, ngo yisekeraga rwose ngo ubona nta kibazo na kimwe afite, aho bavugaga ko ibi bintu yakoze ngo atari ubwa mbere yaba bikoze. Aho banashyiraga mu majwi ko no mu murenge wa Kacyiru naho ngo yabanaga n'undi mugore, gusa ngo umwana wabo akaza kwitaba Imana, gusa ngo uyu mugabo akabigereka kuri uyu mugore. Kaba ari naho aba baturage bahera bavuga ko uyu mugabo bitewe n'ukuntu yagaragaraga ngo atari ubwa mbere yaba akoze iki cyaha. Umurambo wa nyakwigendera wajyanywe mu bitaro bya Kacyiru, mu gihe uwo bikekwa ko ariwe wakubise ifuni mu mutwe uyu mubyeyi nawe yahise atabwa muri yombi n'inzego z'umutekano. Aba bombi basize umwana w'umwaka umwe n'igice, mu gihe abaturage bo basaba leta kuba bagomeza bakita kuri uyu mwana ndetse no gukanira urumukwiye uyu mugabo bikekwa ko ariwe wakubise ifuni umugore we. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Nibucurire Tereza utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Rugarama ya mbere mu mudugudu wa Muhumure umaranye igihe gisaga imyaka 30 uburwayi bw'amaguru nk'uko yabidutangarije. Ikibazo cyanze ni cy'ubumuga. Ni cy'ubumuga kandi nk'abandi umupfakazi habanagira kirengera abandengera ko hari abavuye mu gasozi bashatse nta kindi kintu cyo kumfasha mu kandi ubutezi ndababaraga nongera nkagira bakamfasha bakampa imiti nongera nkamera nk'utsimbutse n'ubu ngubu sinkibona uburyo basinkibona ubigenda abana nibo basigaye barava mu mago gabo bakaza kureba ko niriweho nta kindi. Leta nayo nk'uko yamfashaga mu Ruhengeri n'ubu ngubu igomba kumfasha kuko ndi kuri gutya nkaburara igomba nayo kureba ibishobotse byo kumfasha kuko nawe ndayiyobora umutegetsi nategeka kamfasha nini hariho nako nagiraga nkatera mutu utugozi nkagira nkareba nkareba ko ndabishobora ubuyobozi bwanjye burakizi. Bamwe mu baturanyi be kandi bakomeza bagaragaza ko n'ubundi uyu mubyeyi ariho mu buzima bubi ndetse bagasaba inzego zitandukanye n'abantu ku giti cyabo kuba bagira icyo bakora kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yakurwa muri ubu buzima bubi amazemo igihe kirekire cyane. Umukecuru afite ikibazo cy'uburwayi bw'ubumuga ubuzima busanzwe abayeho ubona nta mbaraga gifite n'ubumuga no kugera mu zabukuru abayeho mu gufashwa n'abaturanyi nk'ubonye agafuka gakoma ubonye ko kurya akamuzanira n'ubwo buryo abayemo. Ubuyobozi bwa Bukizi kuva ku mudugudu kugera ku murenge aho ngaho rwose ubuyobozi burakizi. Abayobozi iyo babibonye bibaza ko bamuhaye n'ikarita y'ubumuga ubu ndibaza rero ko bakizi avuga bati wenda nibura niba hari ubufasha runaka bwaboneka bw'abagenewe abafite ubumuga ko nawe yabubonaho nuko abayobozi bamubwira bifuza ko n'ubundi leta kuko n'inzu yamwubakiye yarakoze cyane ariko turifuza ko yakomeza kumuha ubufasha kuko nta muntu abana nawe n'ubumuga ndetse n'uko kubaho ntacyo afite turifuza ko leta yagira ikomeza kumufasha ubuzima bwe bugakomeza bukamera neza. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ku cyo baba bagiye gukorera uyu mukecuru kugira ngo ashobore kuba yakurwa muri ubu buzima bubi amazemo igihe kirekire cyane ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka ko mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. N'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Bugesera mu murenge wa Shyara mu kagari ka Kamabuye bakomeje gutabariza umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari biturutse ngo ku businzi bukabije bukomeje kumugaragaraho nk'uko aba baturage babidutangarije. Twe gitifu wacu ni umusi w'akagari. Gitifu wacu w'akagari ni umusinzi igihe cyose ahora yasinze aho wamusanga hose ntiwamusanga ari muzima hano saba yasinze ubundi. Winaha ni umusinzi n'abana bose basigaye bamusuzugwa aribwo bamuhimbye ngo ni Gasano uwari wese amuhamagara Gasano kubera ko ari inzoga ari imitsa izo sano ntazigarukiraho inzoga yose icyapfa nuko yinywera umuhaye nk'icyo. Bakomeza bagaragaza yuko n'ikijyanye na serivisi bakagombye kuba bahabwa n'uyu muyobozi kuri ubu batakizibona biturutse ku businzi bukabije bukomeje kumugaragaraho. Ese muhaga serivisi zikwiye nk'abaturage naza duha ubwo bikorwa na sosiyare byose ubwo rero ni ukugira ngo abone ikibazo cyakemuye utamuhaye iyo sano nyine ntabwo yagukemura ikibazo. Ni umusinzi n'ubu yasinze n'urasanga yasinze nunahaca nta kintu ajya akora akazi ke ni ugusinda ubundi gusa haba mu gitondo haba nijoro igihe cyose usanga yasinze ubwo akazi kose k'ubuyobozi kamureba gakorwa na sosiyare.
ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi ubwo aribwo bwose yaba akarere ka Bugesera ndetse n'umuyobozi w'Intara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ntibyadushobokera dore ko inshuro zose twabahamagaye batigeze batwitaba gusa andi makuru agaragaza yuko n'ubundi uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Kamabuye mu minsi yashize akaba yaraje kugongwa na moto gusa Imana ikinga akaboko ntiyasiga ubuzima ariho bamwe mu baturage bavuga ko inzego z'ubuyobozi zisumbuye zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo zishobore kuba zamuganiriza maze imyitwarire mibi ndetse no kukubatwa n'ubusinzi bishobora kuba byashira. Remy Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera.